Haleluya. Imana ishimwe ko ikomeje kuturinda no kutubashisha kugira ngo dufatanye uyu mwanya mwiza wo kurebera hamwe imirongo yadufashije mu bice twasomye none. Uyu munsi twasomye mu gitabo cy'abami ba mbere ibice 7, dusoma n'ingoma za 2 ibice 4, dusoma Zaburi ya 98, dusoma n'igitabo cy'Abaroma igice cya 2. Hano mu gitabo cy'abami tubonamo uburyo Salomo yarimbishije inzu y'Uwiteka, ndetse bisana n'ibiri mu gitabo cy'ingoma, kuko ari naho havuga ibikoresho by'urusengero. Imana ishimwe. Hanyuma mu gitabo cya Zaburi twasomyemo ukuntu dukwiye kuririmbira Imana ishimwe. Kandi Imana niyo gushimwa n'ukuri, kuko ari Imana y'agakiza kacu, kandi muri yo twabonyemo urukundo rwayo muri Kristo. Kumwizera biduhindukira kuba abana b'Imana, bitwunga n'Imana, tubabarwa w'ubugingo, tubona agakiza muri Kristo. Imana ishimwe. Ibyo ubwabyo ni ishimwe rikomeye kandi rikwiye guhoraho mu mutima wawe. Imana igufashe ujye uhora ubona ibyiza by'agakiza byo kuba mu gakiza k'Imana, cyangwa imigisha iri muri Kristo Yesu bigutere guhora ushima Imana, bituma utagira umutima wiganyira cyangwa wiheba. Imana ishimwe cyane. Mu gitabo cy'Abaroma twabonye uburyo Imana itarobanura abantu ku butoni, ndetse tubona n'umuyuda nyakuri uwariwe. Bibiliya yatugaragarije gukebwa k'umubiri no gukebwa k'umutima. Hanyuma ku murongo wa 29 w'iki gitabo cy'Abaroma hatubwiye ngo ahubwo umuyuda wo mu mutima niwe muyuda, kandi gukebwa ko mu mutima n'umwuka kutari uko umubiri niko gukebwa nyakuri. Imana ishimwe, kandi Imana idufashe. Hari igihe tureba ibintu by'inyuma, uko umuntu yifata inyuma, tukibwira yuko ariko gakiza, tukitiranya agakiza n'uko umuntu yifata inyuma na compactoma y'inyuma ariko idaturutse imbere mu mutima. Ibyo biroroshye kubyigana, byamera nk'imihango y'idini. Umuntu wese byamworohera kwikonforma ku mihango y'idini, ariko agakiza nyakuri gaturuka mu mutima, hanyuma ukagenda uhinduka n'inyuma, kuko ibiri mu mutima bigutera kwitwara uko bikwiriye abana b'Imana. Nuko uhinduke rwose, ugize imitekerereze mishya, niko ijambo ry'Imana ritubwira. Bizatuma n'ibyo tubona inyuma bisa n'iby'abana b'Imana koko. Imana igushoboze, kandi Umwuka Wera akwigisha igikwiriye. Uburyo rero Imana itarobanura ku butoni ni uko umuntu wese izamucira urubanza rukwiriye ibyo yakoze. Ariko Pawulo yandikira Abaroma yababwiye amagambo meza nshaka ko tuzirikana none. Arababwira ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakisha gukora ibyiza badacogora, bizabitura ubugingo buhoraho Imana ihabwa icyubahiro. Ariko abafite imitima ikunda kwirema ibice ntibumvire iby'ukuri, ahubwo bakumvira gukiranirwa, bizabitura umujinya n'uburakari. Imana idufashe kandi tugirire neza. Dukwiriye guhitamo ibyiza. Niba ushaka icyubahiro, niba ushaka kudapfa karama, niba ushaka ubwiza, hari inzira yo kubibona, ni ugukora ibyiza udacogora. Iyo niyo principe. Niba ushaka ibyo byose twavuze, nta yindi nzira yo kubibona, ni ugukora ibyiza kandi ntucogore, ntugacogorere gukora neza. Ariko niba udakora ibyo, ukagira umutima ukunda kwirema ibice, ntiwumvire iby'ukuri, ukumvira gukiranirwa, bizakwitura umujinya n'uburakari. Rero dufite amahitamo, ariko ndakugira inama yo guhitamo ibyiza, ugakunda gukora ibyiza udacogora. Imana izakwitura ubugingo buhoraho, icyubahiro kibi cy'Imana.